Aro afande, ubu baranyishe, birarangiye, cya gisambo kiranyishe, uze kuza utore Apfuye telefone. ahagaze, apfuye ahagaze. Kupa amahembe. Ntabwo ugiye numva ukuntu umukobwa mu ijoro rya mbere atanyiyegurira umutima wose akawumasha. Gusa ibintu babyumvikana ra, ngo mfite akantu kangana n'umwumbati ngegera. Uzi ko saa sita zingereyeho kandi ibi nabivuze bye, ariko ibi ntabwo byumvikanaga. Ntabwo ugiye numva ukuntu umukobwa mu ijoro rya mbere atanyiyegurira umutima wose akawumasha. Gusa ibintu babyumvikana ra, ngo mfite akantu kangana n'umwumbati ngegera. Ndebera ndagasubira nawe rero. Twera ajyamereza ibintu by'ubufakinze. Izi bure ziri gukora man. Ibyo warangije manda ndagasa. Izi ndazibaya noneho. Umukobwa ko aba ari njye namugoye, niba wankoye ku buryo musaba ibintu byanjye, njye nakoye akabinyimasha, nta n'isoni. Njye ndimo ndakubwira ati nkorera ibintu ubu kizantantera stress, njye nirwa nivugisha mu nzira. Ehe, yari yambwiye ngo saa sita nizigera araza gukoresha agahenikeni, kandi ntabwo mbishaka pe, ni ukuri karaza gukoresha agahenikeni, ariko ndaje mwereka aho mbera abari tazari aranyibagirwa. Ariko yambwiye ngo arakoresha agahenikeni saa sita nizuzura, ahubwo ibi ntabwo biraza kuvamo. Uzi ko zuzuye? Inzira hafi ni iy'iki ngo ni iyi ngiyi? Wajya ucucuye, jya umenya ubwenge. Byumvikana rero, yaramutse yikoresheje henikeni naba mbabaye ubu. Bora byabuze wana. Ubundi se ubu nta muntu uri kundeba ngo ndebe ahantu mba nihengesera? Kandi uyu muswera nawe namubwiye ati ngewe nshakire bora zimeze neza, ibyo kongera akanshyiramo ubundi zindamukaraga ngahera ndagaswira kanze, ariko mbanze nanazibare ndebe. Baswira b'iki gihe uzi ko byabacanze, uriya muntu barangwa ngo fucking man. Ewa madashi bro, kawundebera ndagaswe. Bora eshatu wana, namubwiye ngashyiramo bora nyinshi, nkareba utuntu umuswera aba yishyiriyemo, ndaki ndagaswira. Nta n'umukobwa muzima wanakwemera. Iby'umusista ntatereta aho biva, ubwo sista nyina ari mbisi karakunuriza wa kintu, ahubwo karenge.